iyo biza kuba ari bingeme wakinye akaba yanagurishijwe ubapera ibitekerezo undi vuba bwanguza gusimbura bingeme ariko umwanya y'umusi yawe agakina niwe wamutwaye no muri equipe nationale abona akakomanga ku muryango akomangira bakuru be ikindi cyakabiri nuko urayibona ukabona neza yuko twabonye indi myugariro w'indi myaka 10 hano mu Rwanda so icyo nacyo umuntu yagishimira Froje ni tukaje tugendera kuri Paris ikintu nubaha muri uru Rwanda ntabwo ntangiye kucyubaha uyu munsi kubera ko haje Torsten nacyubashye nabandi batoza bahari byibura guhera mu myaka 10 ishize iyo uri myugariro wo hagati mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda ugahamagarwa turabyumvikana inshuro ya mbere aho ba mitima bagiye aho ba yonabre bagiye aho bande na bande bagiye ukarukuka inshuro ebyiri ni umwanya usigaye ugoranye wacu niwe mwanya ugorana mumavubi mumavubi aho kompetisiyo ari iyindi ari ibindi bindi aho Rwanda ari ibindi bindi ukaba uri hafi aho ugenda isuku myaka yawe wakubise sezo yose muri APR udatsinzwe uri champion you have something in you nta kaduhabwa ntago ari impano uhabwa urumva ntawe ukugifitiye impuhwe you have something in you cyane so ngira ngo izo renewals zo zari ngombwa birumvikana zari ngombwa ko ubona na reaction z'abafana ka Starshe babyumvikana n'ubuyobozi so numvaga ko bakomezanya nabo nibo peri yabo ya mbere ubwo kubarekura ngo bagende ubwo simbiza ubusobanuro bwa Remera kurushaho baramutse bagiye navuga ko kuri kuri iyi musu mu ikipe nka peri mu Rwanda burya kereka kugira ngo uve muri peri mu ikipe mu Rwanda ujye mu yindi kipe mu Rwanda gi musu sinekeza karagera ku rwego yajya kuri nivo yo hanze kuko ni sezo ya mbere akakiri muto aracyari mutoya kuva muri APR akajya mu yindi kipe hano mu Rwanda byaba bitunguranye n'abakinnyi bake twabonye bava muri APR bakajya mu yandi makipe iki bakeneye ni bake cyane ni ba Rwatubyaye ni ba Yanike ntago ari ibintu byakunze kubaho muri no minsi byari kuba ari igitangaza twumva ko Yunus agiye ahandi APR kimukene kuri Clement hari amakuru menshi yavugaga ko bishoboka ko yajya gukina hanze y'u Rwanda kuba tubona ko yongereye amasezerano kandi tukanavuga ko binashoboka Clement ni umukinnyi ku giti cyanjye mbona ko hanze agiye agize iyo shansi ashobora kuba yakina kuba APR rero yakoze ibishoboka byose Clement akongera amasezerano navuga ko Jadeluga asanzwe ari umukinnyi wabo iyi ni nkari signing iki musabe nk'icyo impamvu ari signing nk'icyo ni uko erega ibi bintu habashize amasaha make tubize havuzwe iki mu gihugu ejo bundi kuri Nouveau Modèle Stade Amahoro ubwo babonaga bagiye gukina Clement arimo havuzwe iki handitswe iki haganiriwe iki ku mbuga nkoranyambaga kiri mu bintu byibajijweho kiri mu bintu byibajijwe kuko status ye yari imeze nk'iya Yunus abantu bumvaga ko rwose akwiriye kuba ari iruhande rwa murimo nawe Yunus icyavuzwe kiri Claire ni uko Clement bwa mbere mu biganiro na APR yabanje kubabwira ngo afite izindi gahunda bafana umwanya bamuhaye umwanya kwa kumuha umwanya bamuhaye umwanya voila so bigaragara ko nyuma yaho yaragarutse abwira APR ati ku giti cyanjye numva twakomezanya ateye iyo ntambwe abandi yo ko bagikomeje iyo proje nawe ubwo nawe bicarana nawe bumva ejo basoje amasezerano barumvikana barumvikanye ejo ubwo muharimo umukinnyi wese agira abamukunda igihe umanza Froje yarayikunje ko yumvaga yanayiterura akayijyana bakayigurisha ku makerebe ahandi uzi ko byavuzwemo na Algeria n'ibiki byose yaciye muri ESM Alger uzi ko nawe amakuru araho yabangiraga so Abuba yazanye murumuna we ati twe turumva twakomezanya Abuba aramufasha afasha Yunus nka murumuna we Clement icyabaye ngira ngo ubwo nibizo byo zari ku meza hariya ntiyabuze kubitekereza icyo ntago wagikuraho hakabaho n'akandi kantu gakomeye ngira ngo ibyo byose jarike warakabonye harimo pressure muri equipe nationale nako ngiye ku giti cyanjye mubaza wifata gute umwe mu badefense beza dufite imbere mu gihugu ariko ni imikino yombi ikaba irangiye utabonye umunota n'umwe wo gukina ati nimbona ko bigoye mfite intego mbere na mbere yo kuba najya hanze nkareba ko nakina kugira ngo nawe mbongereho pressure ati ariko ntabwo ari igihe kinini niyo nagumye imbere mu Rwanda byarananunguye na Yunus
ndimo mukubaganira ntavuga amagambo menshi kumera kare kare kitwa Gilbert ni yunusu wewe bari abantu ko mbona kuri peking ngo dukiri inyuma cyane uramigiye kingana gutarambira ati se zimwe cyangwa ibyi nzaba ndo mu kingo banza bo mbavuye sawa uko kugira icyizere kuri abo basore ngarutse kuri crema personally n'umwana agerageje gukurikira cyane nari nkeneye kumubona iyi sezo iri complete uzi ko sezo yabushize yagize n'ibibazo by'uburwayi yego arwana n'intambara kugira ngo agaruke fiziki manakanyama kariyongera ni nawe mukinyi ukora imyitozo abandi bagenda agasigara n'ibyo bonyishuro nyinshi yego kuma nari maze kubona fiziki manyi mukinyi uri utangiye gukura ubona ko ruwa mukinyi wakuze pe iyi sezo complete akoze nifuza kubona Clement iyo nayo ntabwo yuzeshe urika ko yatangiye atinze nabwo yatangiye atinze urakoze nifuza kubona Clement na precision na saison complete mu gihugu no hanze y'ikibuga ndebe Clement wari capitaine wa 23 sibyo equipe nationale iyi saison ikurikira ingiye imana imufashije akagira ubuzima yego nico gipimo nanone kugira ngo ndebe koko Clement oya muri ape n'anavuga ngo ni na zahabu babitse n'igihe hazazana ekipe ya mwifuzo banza bamukuramo byinshi kuruta wenda nibihari ibiba bivugwa hanze kubyo batanzweho bibari ibanga cyane cyane n'aho kuri ape bibabikomeye ariko havuga ngo miliyoni 40 kongera amasezerano y'imyaka 2 hakanavugwa ibihumbi hafi 2 by'idolari kuko n'umushahara wa miliyoni 2 n'igice ku kwezi ngashora kuzajya abona ibivugwa biragoye ntago twabihamya ibi by'abakinywa bazahembwa babigoye ubwo wenda mu gihe kinyimbe tuzareba ariko icyo ni cyambere twakwemeranyaho nuko n'umukinyi ya Pierre arikeneye mu rwego rwa continuity kuko n'umwe mu bakinyi beza bayo abo rero nabongereye amasezerano mu buryo buri official APR ariko saho ngaho gusa tukiye hari kuba yirimo David sinzi niba ari ukuri ariko Shibubu Pichu Bobite kuko nabonye mu bitangazamakuru by'iwacu wenda arubyajyacamo nyina ka transfer ntikabure ko transfer ngenda bumva transfer zihinduka isegonda kurindi niko iminota ya nyuma byahinduka Clement mbere y'ejo yavuga ko Clement azakomeza muri APR ku munsi w'ejo ku mugoroba Clement n'umukinnyi wa APR Shibubu na Pichu amatariki turimo information yose ntuyanga ariko rero ntukagiye yemereje no kwijana yego confirmation burya ni clubs cyangwa banyiri makipe ejo bundi ku mahoro nabajije ruhande nawe na Petit Frere Ngabo ndamubwira tugiye gutangiza match nti ariko wicondo ntiyo mbona ari amanyamakuru ko dufite informanyizo nyinshi cyane muri Lyon Sport dukonfirima ko uyu byarangiye muri social media so muzikoresha ati ni ngiye cyane pe none se bari abantu bari bafite ubushobozi bwa gutanga makuru wowe kugira ngo bakonfirime icyiza cya Rayon Sport kigizweho yego ati narumiwe ko bakonfirima se bakavuga ko twarangije zitararangiza mbigenze so ngira ngo rimwe na rimwe muri no minsi arimo gukonfirima byinshi harimo speculations ahubwo impamvu twazanye na kintu kigare no kugira ngo abantu tubahe position ya equipe iri uko bihagaze ibiganiro kuba bihari byo birahari tubikesha equipe kandi tubikesha equipe Shibubu afite amasezerano y'imyaka 2 ubwo hasigaje umwe asinye 2 hasigaye umwe uyu ni umwe mu basore banahembwaga neza kiongozi buriya niwe wari kiongozi mu buryo bw'ikibuga ariko nubwo igitambaro cyambarwa n'undi ibyo barabikubwira abandi kuri experience ye n'ibiki byose ariko hari gahunda uno muhungu yabonye ni muri Libya ntago ekipe bari bayimenya kuko ntago bari bayivuga ariko mvugira ngo imyitozo iratangira kandi nawe arabari yo mukanye arakora imyitozo kandi kubera ko nta cyemezo cyari cyafatwa uwe yaraje yegera ubuyobozi abubwira ko hari ekipe yabonye imuha sibyo hafi imyaka 3 yego mu kubara ko rero kubera ko avuga ati ngewe nsigaje umwaka umwe muri APR kandi bya APR impemba nabariya bari b'impembe ahubwo kandi nkabamo na APR itazaza kunyongera amasezerano par rapport iyo vision yayo mbona kuko ndiyize mu myaka uwa profita nkifatira iriya myaka 3 ko salaire ari imwe zibyo kandi akari bya bihugu n'ubundi nisangamo urumva so icyabaye nuko biracyarimo gutekerezwaho n'ubuyobozi bwa APR n'ubwo bufata icyemezo so nta amakuru nge nahawe nuko iyi ekipe irimo iraganira nande n'amakipe mbari mu biganiro
ubwa APR niyumva ko kubijyanye n'ibyo nabo babaha ku mukinnyi wabo akagenda kuko personal terms ugaragara ko Shaibubu yumvise n'abariya bariya ni umuhungu uri professional cyane yaraje kuri ofisi asanga umuyobozi aramwibwirira amubwira ati gahunda imeze gutyo umuyobozi ati ati mu munda tekerezaga kutava hano rimo ubwo niba ari cye nakamubwira impamvu zose harimo niza famiye numvishijemo bari yabari abantu za rukuntu bagize gutya harimo na kuri kuri information nakunganiraho nuko kubera ibibazo biri mu gihugu cya Sudani yabo ya ruguru abanyasudani muri Libya bakina nk'abanyaribiya birashoboka nta misoro bakina nk'abanyaribiya uko numvishijemo akantu ku muryango famiye ni nabe nshinge naho narindi muruka muri Libya Bengazi hotel twari turimo ya managingoga n'abanyasudani haba abanyasudani benshi cyane so hari yari araza kuyisanga rohera cyara araza guyisanga nk'umuryango imyaka bamuha salaire imeze nk'iyahubwo niba hajemo nibyo bya taxes ubwo ni APR igomba kurangizanya n'iri equipe ikabifata y'icyemezo mu gihe equipe yatangwa frappe ubwo uko babonye amakuru y'abahombarenga ba Clema ubwo baraza kubona ya Shaibubu ariko meanwhile biri pending biri mu biganiro hagati yabo okay arakoze cyane David kuri mu ruhande Jado n'umuntu yamwumva Shaibubu nare bagafite imyaka 33 mu byangombwa mu gihe wabonye umuntu ugomba amasezerano n'imyaka 3 Jado akazi k'imyaka 3 ku rwego nk'urwo agezeho ibari ku transition ngira ngo ni umuntu ubona ko ku munsi wejo hari n'ukuntu urumva Sudani muyoboye Senegal mukayobora za ejo bindi batsinze South Sudan kandi aratsinze ibyo bintu yagiye mu 36 ya nyuma ntibyo ni ibiki ati API dufite natojwe na benshi numwe mu batoza ngo bavuga ugarutse cyane ngarutse yatoje ni ikipe ya Khartoum yiwabo atoze ikipe y'igihugu atoze uvuga bice nagerenze iminota 5 igifungura kuri experience ko igikombe cya APR atwaye cya champion ari igikombe cya 7 mu Macleb 4 atwaye experience Shaibubu rero ngirango ni ibindi byo kuri we picubite pisho nta nkuru nimwe hari ntabwo yabaye kuko ndazi ko ari umukinnyi wa APR ugifite amasezerano okay so bice rero mbuka twavugaga tuti niba hari APR yo APR navuga ko picu ikindi banamubonamo nuko hari ndopsio yatanga kurusha ibyo Froge yamukoreshaga ahubwo APR yo imubonamo ofsio yuko byanze bigasa nk'ibyanze n'imvune zabaye nyinshi yababera no mu left back nkuko abikora mu ntambo okay cyena mukinisha lateral cyane picu ubwo ni byo ngibyo kugira ngo tunihute kubakinyi bashya harabo twamaze kubona b'abanyarwanda bari mu ikipe ya APR sinzi niba barasinya amasezerano cyangwa se nimba bakiri mwigeragezwa kugira ngo ucirimo rero bwezo ubwo babakinyi barababonye Frodouard Frodo nyine haza Arsene haza na ni muzungu wo muri Bugesera ndetse tutibagiwe na Gilbert yakoze renewal ano byumva yari umukinnyi wa APR wo muri Marine so nawe yakoze renewal y'imyaka 3 none akina ku Rwanda iburyo bamuhaye imyaka 3 ni mukuru Gilbert afite 24 nta 24 nta bakiri umwana nago bakiri umwana so nawe zidane so igihe hari nuko ubwo bariya na detaye zabo twaje kumenyeshwa yuko bari no mugoroba nabo barimo guca muri process ya indi ya yo kwerekana abakinnyi bambaye umwenda wa equipe mu buryo bwo official ubundi baze gutangaza ibyabo no munsi berekana imyaka basinye n'igihe bagomba gukorana na APR gusa n'abakinnyi ba APR kugeza ubu abo n'abakinnyi bamaze gusinya muri APR uyu musore tumwita muzungu ariko yitwa Olivier Dushimimana muzungu ni akabyiniriro nawe no buryo nawe arakinaje imbere ejo bundi kuri Rayon Sports yambaye 23 yambaye 23 abantu baramubonye n'umwana wa hanga hakakiru Dushimimana Olivier rero ekemuzungu n'umwana ukakiru nawe yacanga agapira nk'umunyamugi ku Rwanda ariko ni wakakiru rwose akaba rero ubwo nawe yaramaze kuba agira mu ikipe ya APR Football Club hakaba abakinnyi abandi bafata ibyemezo barimo ba Taiba basoza amasezerano ubwo niba bari bubongere baraza kuba babitangaza ko Taiba nabwo baracyabitekerezaho kuko yaba ari we rutahizamu basigaranye wenyine w'umunyarwanda muri ekipe hagati amasezerano imyaka ibiri yarangiye wibuke ko yatijweho Marine nibyo umwaka ushize yashyujweho Marine so hakaba umusore witwa Dani Ndikumana nawe yarasigaje inosi zikurikira bagomba gufata icyemezo niba ari loan cyangwa release
nta gifite status y'umuntu mahanga urumva icyo ngicyo n'ikiraho ngaho abo bita abanyarwanda babifite abo bita ba Gilbert na ba Brojino utashaka kumukozerano baruboneka n'abakinnyi bafite amasezerano urumva nta n'igishya kirimo aho ngaho ubona ko uno munsi aba new players babwo bariyongera no kuri Prince wagiye imbere Prince we yagiye agifite amasezerano yo mwaka umwe ariko baramurelease yarabasabye kuko yabwiye ubuyobozi bwa Pele ati ningenda byitwa Carillon hari value nta kazi barabireba bati ntago twitwa Irishad aracyafite amasezerano ntago tubona ko watakaza value n'indi mu ndeba kuri website ya Pele abo benshi baramazani Tambawoma bagomba kubafata ho Gilbert Abo sinirwa mbatindo ba Victor ba Ramazani ba Gilbert ba Baka bafite amasezerano apamu asongwe apamu amakuru avuga ko baganiriye na manager we baramubwira bati performance y'umukinnyi waduhaye nk'umuntu dusanzwe dukorana nawe urabibona ko ari bilopa yego sibyo twaganira kuri sorti gute kandi mu buryo bwubahirije amategeko nabonye ari umukinnyi ugira imvune nyinshi zamuranze muri make nawe ntikireba ntakiriya waza kirimo reba umukiriya uko ameze so ntibidutungure rero apamu nawe tubonye hari aho bahuriye na Pele bakamuririza akaba yagenda so Luanga we yagarutse yitangira imyitozo Luanga ubwo hari inzotanga hari na kapiteni Claude debo barabona abakinnyi bagifite amasezerano okay iminota turacyari ifite igera muri 7 turacyaganira ku ikipe ya Pele Football Club turimo turareba season itambutse yewe nyine uko dushobora kubona kandi David atubwiye ko iratangira imyitozo iri official uyu munsi ubwo bategura season itaha bafite Kagame Cup nta gihindutse igomba gutangira tariki 6/6 nubwo n'abanyamakipe menshi akomeje kwandikira CAF ababwira ko zigoma tariki 6/6 atazaboneka kuri ubu amaze kuba amakipe atatu turabigarukaho mu kanya ariko tunabwira abantu ko Jado dufite igikorwa gikomeye cy'amatora y'umukuru w'igihugu